Maloxi. Maloxi ni umuti urwanya acide mu gifu bitewe n'uko urimo aluminium hydroxide ndetse na magnesium hydroxide. Maloxi igabanya acide iyo yabaye nyinshi mu gifu, igakiza ibibazo mu igogorwa indigestion ndetse n'ikirunguriro. Maloxi kandi ifasha mu kuvura udusebe duto tuza ku gifu, ishobora kandi no gukoreshwa mu kurwanya impiswi. Uyu muti wa Maloxi ugaragara nk'ibinini, harimo ibyo bahekenya, hakabamo Maloxi syrup ndetse na Maloxi yo mu dusashi. Reka dutangire ikiganiro tureba niba Maloxi nta ngaruka igira ku buzima bw'umuntu. Ubusanzwe uyu muti nta bibazo uteza bikomeye ku bantu bayikoresha igihe kirenze ibyumweru bibiri. Bimwe mu bibazo ishobora gutera harimo kugira isesemi, guhitwa, constipation ndetse no kuribwa umutwe. Igihe ugize kimwe muri ibyo bibazo, si ngombwa gufata imiti kubera ko ubwabyo birikiza ku buryo bworoshye. Ku rundi ruhande, igihe ubonye ibindi bibazo bitari ibi, ni ngombwa guhagarika uyu muti ukagana kwa muganga cyangwa ukaba wabaza farumasi ye ukwegereye. Maloxi iboneka mu icupa, ikunze guhabwa abana cyangwa abandi bantu bafite ikibazo cyo guhekenya. Reka dukomereze ikiganiro ku buryo uyu muti wa Maloxi ukoreshwa. Ubusanzwe uyu muti wa Maloxi waranyobwa kandi bikorwa haba mbere cyangwa nyuma yo kurya ibiryo. Ibinini byayo barabihekenya, ntago babimira nk'ibisanzwe, ariko syrup mbere yo kuyinywayo ugomba kwicugusa cyane. Ku rundi ruhande, igihe wibagiwe kuyinywa ugomba kuyifata igihe ubyibukiye, ntago unywa inshuro ebyiri icyarimwe. Reka dukomereze ikiganiro ku bantu badakwiriye kunywa uyu muti wa Maloxi. Abantu ba mbere badakwiriye kunywa uyu muti wa Maloxi ni abantu bagira allergie cyangwa se ubwivumbure kuri yo. Impamvu aba bantu badakwiriye kunywa Maloxi ni uko mu biyigize habamo aluminium ndetse na magnesium. Abantu ba kabiri badakwiriye kunywa uyu muti wa Maloxi ni abantu bafite uburwayi bwo gutakaza ubushobozi bwo kwibuka buzwi nka Alzheimer. Abantu ba gatatu badakwiriye kunywa umuti wa Maloxi ni abantu bafite ikibazo cya appendicite. Abantu ba kane badakwiriye kunywa uyu muti wa Maloxi ni abantu barwaye indwara ya diyare cyangwa se agakanzu. Abantu ba gatanu badakwiriye kunywa uyu muti wa Maloxi ni abantu bafite ibibazo bitandukanye mu mpyiko. Abantu ba gatandatu badakwiriye kunywa uyu muti wa Maloxi ni abagore batwite, ariko iyo bahawe uruhushya na muganga cyangwa farumasi ye bashobora kuyikoresha nta kibazo. Reka dukomereze ikiganiro ku hantu wakura uyu muti wa Maloxi. Ubusanzwe Maloxi iboneka mu mafarumasi atandukanye hirya no hino mu duce dutandukanye. Ushobora kuyigura bitari ngombwa ko muganga yikwandikira mu gihe wumva igifu kiri kukurya cyane. Itandukaniro rya Maloxi y'ibinini ndetse n'iyo mu dusashe nuko iyo mu dusashe irihuta cyane ku buryo mu minota ibiri icyo kibazo cyo kuribwa akiba gikemutse. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibitumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira.
Ikindi kandi wadusanga no kumbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane. Bityo, ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza, cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo, ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like, ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe, kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.